ndagushimiye mwana w'intama w'Imana Yesu Kristo watuwambe waducunguye kuri iyi tariki n'uyu munsi wa kabiri udukurikiye umuha umugisha mwami. Hama rero tutangiye tugusaba ubutumwa dutangiye uduhe kuvugira iburyo, uduhe gukorera iburyo, kandi gutangura kwacu no gusoza kwacu bibe wowe mwami. Ntabitwa ahubwo izina rye rihabwe icyubahiro. Uha umugisha rero gutaka kwacu no kuniha kwacu ku bwa Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Ndakuramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Uwiteka aduhana umugisha. Tugeze ahantu navuga ngo Imana ikwereka ikimenyetso cy'ibyiza, kandi Imana mu bantu igiye kwambura ntubemo, ariko mu bantu igiye kwimika ubemo. Mu bantu Uwiteka yatoranyije guha umugisha ubemo, mu bantu Data yatoranyije gupfa cyangwa guhona cyangwa gufungwa ntuzemo, mu izina rya Yesu Kristo. Abari mu mpimba, bari mu gihugu, mwese abizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ndabisubiramo koko uwa gatanu uteye ubwoba, uwa gatandatu n'amarira, uwa karindwi n'akamaramaza. Hari igihe tuvuga ukavuga ngo abantu baravangiwe, abantu bahabwa amahera n'abanyepolitike, wowe urabivuga ko uri umurozi cyangwa se ko ari uburenganzira bwawe, ariko natwe ni uburenganzira bwacu kutambutsa message no kuvuga icyo Imana itubwiye. Excuse me, pardonne moi, muduhurumiye duseme duseme kabisa neno la Mungu. Sasa muri hangana hari imodoka yapfiriye hano hafi, inka ziri kwabira. Urumva rero ni wumva mikigojwe cy'inka, inka simbi, inka ni zacu ziduha amata, nagira umuntu bibangamira, pardon. Message y'uyu munsi wa kabiri dutangiye iminsi 7. Mu minsi 7 tukaba dushigajemo iminsi 3. Haleluya. Bamwe baravuga ngo ese koko Imana yakambura igihugu neva ikakimwaka? Haleluya mana. Wowe ntujuhemuka kandi nuko zisoni, habwikuzo mana yanjye koko urabikwiriye. Abiringiye abantu barabahemukira, ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni. Wowe ntujuhemuka kandi ntukoza isoni, habwikuzo mana yanjye koko urabikwiriye. Haleluya. Halebo shezere de bo zumene ya zopaya. Haleluya. Ndeva Imana imukuye ku butegetsi. Mimemuona asiyegwa na Yesu. Yesu n'umwami udahinduka. Neva. Bundi rega ni namwe mwabikomeje, narababwiye ngo nakifatiye mu minwe, ntabwo mubyibuka. Narasemereye ndavuga mbwira abantu, bigeze Imana irambwira ngo wibuke ko naguhaye ipeti rya general, ugiye kwimika unimure, ni wowe mpaye inkoni, nguhaye urufunguzo nk'umuhanuzi, nk'uko Eliya yakuyeho Ahabu n'abandi ntari budondagure. General Prophete Mariti, nguhaye ubushobozi mu ntara zose z'igihugu, nguhaye ubushobozi nk'uko nari naraguhaye misiyo y'imyaka 9 ugasengera igihugu, kandi ntiwivange nabo, ntiwiyanduze nabo, kandi koko ibiganza byanjye birera, nta mafaranga y'abadeda ari mu ibi biganza. Icyakora imvura yaguye mu Burundi, nari umuceri waho, izuba rirava, tunywa igikoma cyaho, tunywa amata yaho kubw'imvura n'izuba byo mu ijuru. Ariko iyo nza kuba nduwinjira mu mugambwe, nakwambiye mbakomeye, koko nje nzi kuvuga
zikuvuga shenzi kuvuga. Ibi rero twatangiye cya gihe duhanura, Imana ibishyize mu bikorwa. Ngo yarukijije Hana mu maso ya mukeba we, yajyaga mukina ku mubyimba akamusebya, imuha umwana w'umuhungu amwita Samweli amutuye, Uwiteka bamuvugaga barahora. Yarirahiye, Imana yarirahiye, yavuze yuko icyubahiro cyayo kitazagiha undi, kandi ntizemera ku izina ryayo ritukwa. Umugabo Danieli baramwanze maze bajya inama nawe asenga Imana, bamuha intare n'intare ziratinya kandi zitari rwose zirashonje, atabarwa bareba. Nagira ngo nkubwire ngo Babuloni irasenyutse, nagira ngo nkubwire ngo sendi de defu de de. Turi ku wa kabiri igenekerezo rya 21 2026. Mwebwe mugiye kwikorera ikirago cyo muri viziyo, mwebwe mwabadede mwe mufite ideoloje y'ubugome. Koko hari abantu babarwa muri sendi de defu de de badafite imitima mibi, ariko ko Imana yireba mu mitima ntabwo ireba mu mubiri. Abasoda mugiye gukurwa ku ngoma, Inyamiramabi mugiye gukurwa ku ngoma, si bose ariko regime change igiye kuba mu Burundi. Bamwe bagiye kwamburwa abandi bahabwe, bamwe bagiye gucibwa ku ngoma abandi bahabwe ingoma, bamwe bagiye kuduzwa abandi bakororwe bashyirwe underground hasi, chini ya ulinzi hasi. Uwiteka data sherebo shezere, umwami wacu Yesu Kristo n'umwuka we, tuzaba kuri ya ngoma, imibabaro nishirama, tuzaba kuri ya ngoma, muririmbe tuzabeyo, muhanure tugiyeyo, imibabaro nishirama, tuzaba kuri ya ngoma, imibabaro nishirama, tuzaba kuri ya ngoma. Neva ubuhanuzi twahanuye, ubuhanuzi twagiye tuvuga burasohoye. Vendredi dimanche, ukwa kane, kwa gatanu, kwa gatandatu, tuge kubona umwami udahinduka. Mesiya, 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 uri umugabo w'intwari pe, iyo urambura ukuboko kwawe, imiyaga n'imiraba birahunga. Iyo urambuye ukuboko kwawe gukijijwe, imiyaga n'imiraba birahunga. Rero igihugu cyararozwe, bagitambira kiranka, Imana igiye kugikura kwa kiranka. Abantu barasahuye, bandi bariba, bandi barica, bandi baranyuruza, ariko nta kitagira iherezo. Burya nta kigeragezo kitagira iherezo, iyo ucyitwayemo neza kigusiga uhagaze, uracugukanagurwa ukajya ku rufatiro, ukagisohokamo neza nta mugayo ukuriho. Burya ikibazo gihana imbibi n'igisubizo, humuriza intambara si ukuzizahama, ikigeragezo ufite ugiye kugisohokamo neza, hari Imana itabaye ku munota wa nyuma. Haleluya. Abantu baragiye bigira ibigirwamana, abandi bigira ibimana, abandi bigira abanyamafaranga, abandi bigira abagwizatunga,
bakandagira abandi, barabasuzugura. Ibyera bigiye kwera, ibyirabura bigiye kwirabura, ibyera byere. Ukijijwe agiye gukizwa, upagana pagana. Indongozi y'ukuri irashyitse, kandi duhawe n'Imana, akabirya duhawe n'Imana. Rero naratoranyijwe, ariko igihe kirageze kandi kirasohoye. Haleluya. Ya mavuta Imana yasutse mu ruhanga rwa rutoki, nguru rutoki ariko sura rwo kubwira niva ngo vaho, vaho. Urwo rutoki piye boshe zerede. Haleluya. Urwo rugiye kwirukana. Everest ndayishimiye kwa Ntare Rushashi. Hano hageze aho amasaha, iminota, amasegonda, toka suka n'igitebo, saka byimbwa byahiye ari Yesu bitwitse cyane rwose. Kere boshe zerede. Jewe ni Profete General Martin. Iyi ni Imbabazi TV gatatu. We wahisemo neza ko tujyana i Kanani, tugatangura tugasozanya, ubu umuraganwa na Kristo. Ariko iba myinshi gahimwa n'umwe. Kire boshe zerede. Ibi nkubwira ntabwo ari nza. Kurahiye Uwiteka wantoranyije akamamagara, rudatetereza bamwisunga, igiti cy'inganzamarumba isambu itarumba. Yadukuye kuri sigara turamusigarana isigara, dukura kuri tarama, dukura kuri mitsingi, turanyuzwe n'amata y'inka na mwemu yera. Haleluya. Tutaimba ozana, tutaimba ozana, tuti zunguka zunguka zunguka, menye giti cya yenzi, tutaimba ozana. Tembea na Yesu, Yesu we. Mbwire abantu bari kurira ngo bwira abantu bareke kurira gutabarwa kurabonetse. Profete General Martin, Imana ma kiganza cyo kwimura perezida biri finali. Narabihanuye, ndabyigisha, ndabiririmba muri Mwuka Wera. Buno nabihawe, ndabishyikirizwa indwi sireshe bihabwa mu bushobozi n'ubutwari. Bidashe zerede. Rero Gitega ni y'Uwiteka, Bujumbura ni y'Uwiteka, kwa Ntare Rushashi ni kwa Yesu, Komirikiyo Ndadayi ni kwa Yesu, Uburundi ni ubwa Yesu. Yesu yongeye kwihesha icyubahiro, asubiranye ijambo mu gihugu cyose, kuva ku gataka ukagera ku bicu. Muri politiki siyase zimene, no muri siyase z'umwuka, Data n'Umwami Yesu n'Umwuka Wera basubiranye icyubahiro. Guma ku ngoma warayitsindiye, wayoboye amahanga yose Mana uwera. Guma ku ngoma warayitsindiye, wayoboye amahanga yose Mana uwera. Bwira abantu bareke kurira gutabagwa kurabona, bwira barira bere kurira gutabagwa kurabona, bwira barira bere kurira gutabarwa kurabonetse. Bwira barira bere kurira gutabagwa kurabonetse, gutabagwa kurabonetse. Sere boshe zerede. Rero mu ijambo rimwe n'irindi, ntabwo gutabarwa ari muri nza,
ntabwo ari nza ahubwo buno. Ubwo rero Kagabo Gahimba kandi kataraza, igihugu cy'u Burundi wakiguze, ibirenge by'i Bujumbura, maboko ye kwa Ntare Rushasha ayoboye igihugu, kandi ibikorwa remezo mu kirere, mu mazi no ku butaka bigiye gushorerana. Hama abashavuye ngo Prophète Martin yahanuye ko Neva avuyeho, urashavura kange homboka ko ntabwo ari njyewe umukuyeho, kindi umufafara, ahubwo iyavuze, iyasezeranye kandi igasohoza, iyo niyo kwizerwa. Iyo niyo Mana nzakorera. Rero umuvumo wari uri ku gihugu, mu badandaje, umuvumo mu bapangaye, umuvumo mu bana, umuvumo mu ndongozi, umuvumo mu butaka, umuvumo izuba ry'Uwiteka rirabarasiye barundi kazi. Cameraman undebere ko ikiganza kiri kugaragara, undebere, izuba ry'Uwiteka rirabarasiye. Hama Neva niba koko akomeye, kabakomeye, Reveriyani akabakomeye, Katorwasa akabakomeye, Bunyoni akabakomeye, mwebwe mwese mufite irari n'ishyaka ryo kuba perezida, mugerageze turebe uwaba perezida. Nta n'umwe atari Uwiteka Imana yacu Nyiringabo wimika abami akimura abandi. Pana bashyizweho n'abantu, Neva yashyizweho n'abantu, ariko amushyiraho kugira ngo mubanze musome nturi. Bibiri ivuga ngo nimumara kurya mugahaga, ntimuzibagirwe Uwiteka Imana yanyu aho yabakuye mu gihugu cya Egiputa. Ntuzibagirwe indwara yagukijije, ntuzibagirwe inzara yagukijije, ntuzibagirwe ubugumba yagukijije, ntuzibagirwe ko wavuye mu gihugu ukajya mu kindi ari we uguhaye indege rutemikirere. Yerusalemu tuzayigendagenda, ye Bujumbura tuzayitambagiramo, yewe Gitega tuzayigendagenda, ye Burundi n'umurwa w'amahoro. Ngira ngo rero ari abantu Imana igiye gukoresha gushyira mu bikorwa iri sezerano. Navuga ngo bamaze kwambara, gukenyera no kwitera. Ndabyibutse papa, asante Mungu wa mbinguni. Kenya igiye kubireba, Tanzania ibirebe, Rwanda irabe, Congo RDC irebe, Brazil irebe, umugabane wa Afurika, uw'Uburayi n'uw'Amerika, mwese muhurire kuri televiziyo zitandukanye, by'umwihariko Imbabazi TV 3. Imana igiye kubereka uko ikuraho perezida, kuko abantu ubundi ntibanabizi, harimo n'ababyumva batarabibona uko Imana ikuraho perezida ikimika undi. Harimo n'abantu bavuga ngo si ubwo bigenda gute. Imana uzi ubwenge uzahitemo gutsindwa mu matora, ariko Imana irinze yo iza kwikemurira ikibazo cyananiranye, iragikemura ndugu yangu, iragikemura kandi ikagikemura igikemuye. Yewe Burundi, si umugabane wagabanye ngo ibyago bikoka, burya Imana ikizura ubwa Burundi, ayo warize wayahozwa. Hari igihe uba mu kigeragezo gikaze Burundi, abantu bakakuvuga ngo urajya hehe, bakakuvuga bongorerana ngo ntibucya, ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya.
kuri bamwe burakeye ku bandi burije cyane rwose, kuri bamwe burakeye abandi burije. Nzokwama nkwizigira, nzi ko utazompemukira, ninaramuka ngowe, zizigira Yesu gusa, zizigira nkiriho, kugeza ubwo uzacisha mu kirimba k'ijuru, jewe nzizigira Yesu gusa. Muri cigwa n'umucyo, namwe mu w'Imana yera, iyangana sinemba, nizigira Yesu gusa, zizigira nkiriho, kugeza ubwo uzacisha mu kirimba k'ijuru, zizigira Yesu gusa. Iyo merewe neza mu bugingo ndaririmba, iyo ngowe ndasenga, nizigira umwami wanjye, zizigira nkiriho, kugeza ubwo uzacisha mu kirimba k'ijuru, zizigira Yesu gusa. Uko bukeye nzama, nizigira umwami wanjye, mu bizombako byose, zizigira Yesu gusa, zizigira nkiriho, kugeza ubwo uzacisha mu kirimba k'ijuru, zizigira Yesu gusa, zizigira nkiriho, kugeza ubwo uzacisha mu kirimba k'ijuru, zizigira Yesu gusa. Haleluya, haleluya. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Haleluya. Ya, hano turavuga ibintu bibiri, ari ibintu bibiri ngira ngo tugarukeho mu butumwa bwiza, mu gice cya kabiri cy'ubutumwa bwiza. Uwiteka aduhane umugisha. Umukristo akwiye kuba umukristo igihe kibi, noneho igihe cyiza nubwo ataba umukristo. Donc umukristo akwiye kuba umukristo igihe imirima yarumbye, n'inzabibu zitari kwera, n'imitini itari kwera. Umukristo harya niho asabwa kuba umukristo. Noneho ikivunga cy'abantu benshi, akarorero, igihe cy'inzara niho umukristo akwiye gukizwa. Igihe k'ibibazo, igihe cy'intambara, niho umukristo niho akwiye gukizwa. Bundi ubwo nibyo bibiri. Ese umukristo iyo ashyizwe ku munzani, iyo ari kugeragezwa, iyo ari mu mageragezwa, ubundi ni hehe akwiye kuba ahagarara neza akemanga iby'ubukristo bye? Ni igihe cy'akaga. Haleluya. Ntabwo Daniel yageragejwe bamaze kumugira prime minister. Ntabwo Yosefu yageragejwe akimara kuba prime minister. Nta nubwo Aburahamu yageragejwe avuye gutamba Isaka. Ukugerageza akugerageza azedi ntacyo ufite. Ukugwanya n'umusuma gutera ufite ubutunzi, iyo ntabwo yabaza kugutera kurondera kwiki, yabara kushakaho iki.
sorry, nimbivuga uko unyumve. Muri hangana twaraye ijoro kubwa message Imana yaduhaye, muri hangana twaraye ijoro. Hari igihe rero umuntu ubu nakuye agakote kugira ngo nkore akayaga kandi ho itiro ritafata cyangwa hakazamo kwihenda ariko twabisengeye biragenda neza. Ni ukuvuga ngo Yosefu yakiranutse nta mugore afite. Igihe yari afite umugore cyangwa igihe afise umugore, nta mubiri umutwaje igitugu, kuko hari umugore ushinzwe kuwumasa cyangwa se kubwirira massage. Icyo gikorwa ntikibashe kumuteza ingorane, ariko yakijijwe cyagiye yari umusore. Uragenda ubyumva. Aburahamu yakijijwe atarabona urubyaro, niho yasabwe guhagarara mu murongo umwe, ntiyajya mu bapfumu, ntiyirukanka mu bidafite umumaro, ategereza isezerano. Ariko madamu wiwe abivamo Sarayi. Ni ukuvuga ngo Dawidi yakiranutse ataraba perezida. Aravuga ngo mu izina ry'Uwiteka Imana wasuzuguye ya Isirayeli, waduteranya uducumu n'agacumu, ariko nkuteye mu izina ry'Uwiteka wasuzuguye. Yubahisha Imana ataraba umwami. Haleluya. Ni ukuvuga ngo umuntu iyo udafite akazi, ntabwo icyo gihe udafite akazi biragoye kuvuga ngo urakiranirwa mu byahe nta kazi ufise. Urakiranirwa ute? Nta byo gutanga Imana iri kukubwira. Uzagira ingorane igihe ufite ubutunzi bwinshi, umwuka w'Imana ari kukubwira ngo tanga, ariko udafite icyo atanga, sarageragezwa n'iki? Uzahura n'akaga igihe Imana yakubwiye ngo iyirize ubusa ibyo kurya bihari, bikakunanira. Ariko se utabifite ubundi abajwe iki? Kwiyiriza ubusa kwe bisa naho n'ubundi avuga ati mu ijoro nariye ariko ku manywa sindi burya, ndabimenyereye. Icyo gihe kwiyiriza ubusa kwe kuramworohera. Ariko uyu ufite muri firigo ibiryo, muri korome ibyo kurya, arashyushya tayari muri firigo nyine ho nahavuze, muri stoke, ahantu hose urabona urugo rufite ibyo kurya, nk'uko Imana yavuze ngo mu nzu y'Imana ntakabura ibyo kurya. Hari n'ingo z'abantu zitabuze ibyo kurya, akata hariya akabona imbuto yajya, akabona ibyo kurya bya mu gitondo, bya saa sita, ibya nijoro, kandi bitamugoye kandi byinshi kandi byose. Uwo muntu niho asabwa gukiranuka ku biryo, agatanga, akabishimira Imana, agasenga ariye, agasenga anyweye, agasenga ariho neza. None niba umuntu mu buzima bwe cyangwa mu mibereho ye ashonje, nta mpamvu nimwe n'ubundi arashonje nta byo kurya afite, umuntu apimirwa ku rwego ariho, agakiranuka ku rwego rw'ibyo ashoboye, akageragezwa uko angana. Niba rero umuntu hari umukobwa cyangwa ari umusore, mu busore bwawe Imana izagupima, gushyire ku munzani, reba ubusore bwawe uko witwaye. Imana itabare abagize ubusore bubi cyangwa ubukobwa bubi. Mu bugabo bwawe Imana izagushyira ku munzani, reba uko witwara. Imana itabare kandi babarira abagize ubugabo bubi imbere y'Imana, kuko hari ibyaha abagabo bakora, hari ibyaha abasore bakora, bakagupima uri umugabo nyine. Nka Dawidi harya cyari igipimo, abonye umugore wambaye ubusa, kwihangana biramunanira kandi nawe amufite. Hari abapimwa mu gihe cy'ubukecuru, hari abapimwa mu gihe cy'ubwana, kuko generasiyo ugezemo uhura na marayika waho, ugahura na shetani kugerageza nk'iyo generasiyo urimo. Ngira ngo urantahura. Rero no mu buzima bisa n'ibyo, abantu bakiranirwa ryari, bakiranuka ryari. Eske abantu bakwiye gucunga izamu gute, bahagarara gute kugira ngo badatsindwa n'uburiganya bwa shitani? Mungu asifiwe. Ni ukuvuga rero
ikintu navuga abantu batahura cyangwa ntibatahure ni uko harimo umuntu uvuga ngo njye nzakiranuka imbere, njye nzakizwa imbere, cyangwa se buno biri kunanira imbere nzabishobora, sava sadepa. Ariko igisobanuro cyangwa isiguro yabyo ni uko umunzane wo kugupima ko ukijijwe ugusanga mu byo ukora, uhurira nawo mu byo urimo, umenyanira nawo aho uherereye. Harya uri kugeragezwa muri iyo myaka n'ibyo, n'ibyicuma ukagera muri iriya uzahura na biriya n'ibyo. Uwiteka ahabwe icyubahiro. Nibi nicuma nanone nabwo uhure nabyo n'ibyo. Ni ukuvuga ngo mu bwana ufite uko wageragejwe, ubaye umusore ugira uko ugeragezwa, ubaye umugabo ugira uko ugeragezwa, ubaye umusaza ugira uko ugeragezwa, ubaye umukecuru cyangwa umutama nabwo ugira uko ugeragezwa. Navuga rero ngo nibyo, umukristo akwiye kuba ari umukristo ariko aharaniye kumenya igihe cye akwiye kubamo umukristo. Ubwo igihe abandi babona intege nke zigaragarira amaso y'umubiri niho umukristo yambara imbaraga. Niba urukundo abandi rukonje, urwawe ni rwake. Niba ubwenge bw'isi aribwo buri kudomina, ubwamwe mu yera bureke bukore. Niba abantu bari gucuruza siyase n'amasura, face cyangwa visage, nawe dandaza itarano Yezu yaguhaye. Haleluya. Ni ukuvuga rero turi mu bihe navuga bigoye, biruhije, umukristo asabwa guhagarara adatsinzwe n'uburiganya bwa shetani, kandi akarinda izamu rye, kandi akarinda ubuzima bwe. Uwiteka kumpera umugisha. Haleluya. Ndagushimiye mwami Yesu, umukristo wese umuhe kumenya igihe avuyemo, icyarimo n'icyo azajyamo. Umuhe imbaraga z'umutima n'iz'umubiri, umuhe itsinzi no gutsinda, umuneshereze, umuhagarareho mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Iri jambo n'impuguro tuganiriye bibera umugisha umuntu wese uryumviye iburyo, agatangurana natwe, akabasozanyije natwe, umwigisha n'umwigishwa tugabanira imbere yawe, mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen.